Abanyarwanda kazi inshuti bakunzi b'urubuga biza tubireba turabasuhuje turi kuwa kabiri tariki ya mbere ukwezi kwa cyenda umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri mukaba mugiye gukurikirana ikiganiro biza tubireba tugaceceka ni ikiganiro mutegurirwa kandi mukakigezwaho nanjye Jean Pomsene mparamusanga inshuti muduteze amatwi tubibutse ko iki kiganiro tugitegura mu rwego rwo gushishikariza Abanyarwanda kwamagana ikibi utitaye kugikora uwari we wese utitaye kugikorerwa uti ubwo rero mwagira muti ikibi uje kwamagana muri kino gitondo ni kihe ikibi nje kwamagana muri kino gitondo ni ikinyoma gikomeye cyane cyatangajwe ku munsi wejo na RIB Rwanda Investigation Bureau rwatangarije abanyamakuru ko rwafashe Paul Rusesabagina ngo bigizwemo uruhare n'ibihugu byinshi ntabwo tuje kuvuga ku ifatwa rya Paul Rusesabagina kuko kuva yamaze gufatwa yageze i Kigali byanze bikunze hari uko bizakorwa hari ubucamanza nduzi yuko nyine abenshi babwita ubucamanza ubundi bwakagombye kwitwa ubutabera hari ubucamanza rero buzamukorerwa nizere ko utari bwa bundi Perezida wa Repubulika yigeze kuvuga ngo hari ubutabera dutanga bubahirije amategeko hakaba n'ubundi duha abantu ku ruhande budafite aho buhuriye n'ubwo Abanyarwanda bazi ibyo rero wenda kuva yageze i Kigali ndatekereza yuko umuryango we ufite ukubite ubikurikirana abo bakoranaga wenda mashyaka ya politike bari kumwe ndatekereza ko bafite uko babikurikirana Leta y'u Rwanda ifite uko ibizabyitwaramo igihugu cy'Amerika cyari gicumbikiye Rusesabagina gifite uko kizabyitwaramo ibyo wenda twebwe ku rubuga biza tubireba ntabwo bitureba ariko icyo tuje gukubitira ahakubuye ni ikinyoma cyo kubeshya Abanyarwanda ngo Paul Rusesabagina ngo yafashwe bigizwemo uruhare ngo n'ibihugu byinshi ntabwo rero Paul Rusesabagina yafashwe bigizwemo uruhare n'ibihugu byinshi ahubwo Paul Rusesabagina yarashimuswe wavuga yuko Paul Rusesabagina yafashwe bigizwemo uruhare n'ibihugu byinshi ari ukuvuga uti twamukurikiranye mu butabera twereka ibihugu igihugu atuyemo amakosa yakoze noneho baramufata baramutuzanira yaciye mu gihugu kiniki nibo batubwiye ko ageze aha hanyuma baramuzana kugeza bageze hano i Kigali ntabwo rero ariko byagenze ahubwo Paul Rusesabagina ni umuntu wari wibereye muri Amerika mu buzima bwe busanzwe ngira ngo abenshi mwabyumvishe Faustin Twagiramungu bakoranaga abivuga hanyuma we afata urugendo nk'umuntu wifatiye urugendo ku giti cye nta gihugu rero cyamufashe si Leta Zunze Ubumwe za Amerika zamutanze we yafashe urugendo nk'uko nawe nk'uko nanjye nafata urugendo bikekwa ko Paul Rusesabagina yaba yari yerekeje mu gihugu kimwe muri biriya bihugu bya Afurika y'Amajyepfo tukirimo gukurikirana neza ariko indege ye yari arimo igakora escale mu gihugu cya Ethiopia hanyuma rero kubera ko nk'uko mubizi sosiyete y'indege y'u Rwanda Rwanda Air ifite icyicaro Addis Ababa muri Ethiopia kandi nk'uko mubizi Rwanda Air ni rumwe mu nzego z'iperereza z'u Rwanda Rwanda Air burya wenda benshi ntibabizi ni byitwa ko ari kampani itwara abagenzi ariko iyo ugiye gukurikirana abayikoramo abayikorera ku bibuga by'indege aho igiye ifite ibyicaro ni n'urwego rwa RIB n'urwego rw'iperereza n'urwego mbega ni rumwe mu nzego zikomeye cyane Leta y'u Rwanda yifashisha mu kumenya amakuru y'Abanyarwanda uko batembera uko barimo bagendagenda ni ukuvuga ngo rero indege yakoze escale Addis Ababa muri Ethiopia birakekwa rero ko abantu ba Rwanda Air bamenye ko
Paul Rusesabagina aje muri iyo ndege yagomba gukomeza yerekeza mu gihugu kimwe tuza kubabwira mu biganiro byacu biri gukurikireho. Barabimenya ko iyo ndege ikoze escale muri Ethiopia, hanyuma rero abantu ba biperereza bashinzwe iperereza ry'u Rwanda nyine bahise banegosia ko Rusesabagina afatwa. Ethiopia rero nko mubizi ni igihugu gifitanye ubushuti n'u Rwanda kuva kera. Nuko byagenze turacyari gukurikirana neza ngo turebe niba ibyo bintu byaba byarakozwe mu rwego rw'igihugu, wenda inzego z'ubuyobozi bw'igihugu cya Ethiopia zikaba zari zibizi, cyangwa niba byarakozwe n'abantu ku giti cyabo we baguzwe. Ariko nuko amakuru tubafitiye muri kino gitondo ameze, nuko Paul Rusesabagina ashobora kuba yarashimutiwe Addis Ababa muri Ethiopia ubwo yari ari mu rugendo yerekeza mu kindi gihugu cyo muri Afurika y'Amajyepfo. Ibyo rero ni ikibazo gikomeye. Kuvuga rero ngo yafashwe byagizwe mu ruhare n'ibihugu byinshi, icyo ni ikinyoma rwose. Nta gihugu cyatanze Rusesabagina kindi, Rusesabagina yarashimuswe. Leta y'u Rwanda rero turagira ngo tuyisabe ijye yirinda ibintu byo gushaka kubeshya Abanyarwanda no kubahabya ngo yerekane ko hari izindi mbaraga zindi zakoreshejwe. Ntabwo ari ibyo, hakoreshejwe uburyo bwo kugambana, hakoreshejwe uburyo bw'amafaranga. Twebwe icyo tuvuga, ndagira ngo abantu bajye babyumva muri mu gihe tubagezaho ibiganiro, nuvuga ngo Rusesabagina yabaye mu bantu barwanya leta. Birumvikana ko leta nayo yari iri mu rugamba rwo gushakisha ukuntu yamufata. Ubwo ni ukuvuga ngo uwatsinze undi ninde, ni leta y'u Rwanda kubera ko yabashije kumufata. Ariko noneho twebwe icyo tuba tubeshyuza ni ukuvuga ngo ntabwo ugomba kubeshya abaturage. Ugomba kubeshya abaturage kubera iki? Ugomba kubabwira uko ibintu byakozwe. Ushaka kwereka abaturage ko umuntu wafashwe ari ibihugu byamutanze, donc yari ruharwa ku isi hose, yarazwi ko Rusesabagina leta y'u Rwanda yagerageje kumukurikirana mu bihugu byinshi, ariko ibyo bihugu byagiye byanga kumutanga kubera yuko sinamenya uburyo iyo politike cyangwa se iyo diplomasiya yakorwaga. Ariko mu by'ukuri Rusesabagina ntabwo yatanzwe n'ibihugu byinshi nk'uko RIB yabitangarije Abanyarwanda. Kuvuga rero ngo twe ayo niyo makuru dufite, hanyuma leta y'u Rwanda niba yabeshyuza yavuga ikindi gihugu yafatiyemo Rusesabagina, kuko kugeza akanya birinze gutangaza aho bamufatiye. Ariko amakuru dufite tumaze kugezwaho n'abantu bamwe na bamwe nuko Paul Rusesabagina yashimutiwe Addis Ababa. Ibyo rero mu by'ukuri twizere neza ko ubutaha inzego z'u Rwanda zizajya zirinda kubeshya Abanyarwanda, gushaka kubahabya, kwerekana ko hari ububasha bundi. Hoya ni kidnapping, kandi ubundi kidnapping ikorwa n'abateroristi. Kidnapping ikorwa n'abateroristi. Ubundi leta y'u Rwanda yakagombye gukora ku buryo ibintu byose bikorwa hubahirijwe amategeko, ikarega umuntu akajyanwa mu rukiko, ibyaha bikamufata, niba igihugu atuyemo cyemera kumutanga kikamutanga. Ariko ntabwo hakagombye gukoreshwa kidnapping. Kidnapping ubundi ni ibikorwa by'imitwe y'ibyihebe. Ibintu rero byo ko leta ikora nk'umutwe w'ibyihebe ntabwo nabyo ari byiza, ntabwo bigomba gushyigikirwa n'Abanyarwanda. Niyo mpamvu twebwe ikibi cyose turacyamagana, kandi tubasobanurire neza ko ntituzamagana ikibi cyakozwe na leta gusa, tuzamagana ikibi cyakozwe n'abatavuga rumwe na leta, twamagana ikibi cyakozwe na za societe civile, twamagane ikibi cyakozwe yewe n'umunyarwanda uwo ari we wese, ndetse kabone niyo yaba ari n'umunyamahanga, tuzacyamagana. Icyo rero tuba dushaka kubwira Abanyarwanda ni ugukurikirana ibintu bibera mu gihugu cyabo, mukamenya ngo mbese koko ni ibihugu byamutanze cyangwa yashimuswe. Ni uburyo rero bwo gushimuta, ibyo ntabwo tubitindaho. Nicyo kinyoma twari tuje kuvuguruza, ntabwo Rusesabagina yafashwe n'ibihugu byinshi nk'uko leta y'u Rwanda ibivuga. Hanyuma rero hari ikibazo abantu benshi bari bamaze iminsi bibaza, n'ejo twakivuzeho ubwo twavugaga ko Padri Nahimana Thomas ari kugenda kwirakwiza
donc inkuru ivuga yuko Perezida Kagame yapfuye, ariko tuvuga tuti Nahimana Thomas wenda ashobora kuba bifite ibimenyetso adashaka kugaragaza, noneho tuvuga tuti Leta y'u Rwanda kukita muvuguruza. Leta y'u Rwanda rero yirinze kugira icyo bivugaho, abanyamakuru bayihamagaye ikavuga itabo uwo muntu n'umusazi mumureka avuga ibyo ashaka. Ariko ntekereza ko niba Perezida Kagame nta kibazo afite ahari koko, ubu irifatwa rya Rusesabagina riraza kugaragaza ko ahari kandi nta kibazo afite, kuko byanze bipunze Rusesabagina ni umuntu uzakurikiranwa, ntabwo uko washimuta Kariste Sabimana ndavuga Sankara, ntabwo ari kimwe n'uko washimuta Rusesabagina. Rusesabagina ni umuntu wahawe igihembo cy'ubutwari agihawe na Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika George Bush. Ni umuntu wagiye ubona ibihembo bitandukanye, ni umuntu waruzwi ku rwego rw'isi, ku buryo ntekereza yuko byanze bikunze hari abantu bazakenera kuvugana na Perezida Kagame ku kibazo cya Rusesabagina. Rero niba Perezida Kagame ahari koko, atarwaye nk'uko Padiri abivuga, atarapfuye nk'uko Padiri abivuga, ni ukuvuga ngo ubu iki kibazo byanze bikunze hari abantu bari ku rwego rwo hejuru bizaba ngombwa ko bakenera kuvugana na Perezida Kagame ku ifatwa rya Paul Rusesabagina. Ndagira rero ngo mpumurize Abanyarwanda, mbabwire ngo za mpungenge mwari mufite zo gutekereza ko Perezida Kagame yapfuye, abandi mutekereza ko atapfuye, ifatwa rya Rusesabagina ni kimwe mu bisubizo byo kwerekana niba koko Perezida Kagame ariho nta kibazo afite, cyangwa se niba koko yarapfuye nk'uko Padiri Nahimana Thomas abivuga. Mbibutse ko atari giye ubivuga, ahubwo ari Padiri Nahimana Thomas ubivuga, akaba amaze kubihamiriza amaradiyo atandukanye y'abanyamahanga. Ubu rero ni umwanya mwiza Abanyarwanda bagiye kubonaho igisubizo cy'uko Perezida Kagame ahari kandi nta kibazo afite, kuko byanze bikunze hari aho bizaba ngombwa ko ari we ubazwa kuri iri fatwa rya Paul Rusesabagina, abibajijwemo n'abantu bo ku rwego bakomeye ku rwego rw'isi bazaba bakeneye kuvugana nawe. Ubwo rero ni n'abarwaye arembye adashobora kubyuka nk'uko Padiri abivuga, abo bantu ntibazamubona kandi bizaba ngombwa ko bakenera kubona amakuru yaho aherereye. Niba yaravuye nk'uko Padiri Nahimana abivuga, ubwo bizaba ngombwa ko abo bantu bakenera kumenya niba yarapfuye koko. Aho rero niho ruzingiye, niho Abanyarwanda bagiye kumenyera niba koko Perezida Paul Kagame nta kibazo afite. Banyarwanda, Banyarwandakazi, inshuti muduteze amatwi, ngayo niyo makuru twari tubafitiye, nicyo twendaga kubabwira muri kino gitondo. Twifuza kubibutsa ko urubuga biza tubireba tugaceceka ntaho rubogamira, twifuza kubibutsa ko atari urw'ishyaka rya politike, twifuza cyokora aho nabizeza tubogamira ni kukuri, twe tubogamira kukuri. Uko kuri kubaye kuri kuri Leta tuzakuvuga, uko kuri kubaye kuri ku batavuga rumwe na Leta tuzakuvuga, uko kuri aho kwaba kuri hose tuzakuvuga. Ibyo rero mbivugiye iki? Mbivugiye yuko hari igihe tubona za message zimwe na zimwe mu bantu badukurikirana bashaka kutwerekana nk'abantu babanye politike cyangwa se bakoresha karunaka. Bimbwe ku bwacu icyo tuba duharanira nuko tuvuga amakosa ubutegetsi burimo gukora, kuko ubundi ubutegetsi bwakagombye kuba bukorera abaturage ibintu byiza. Abantu benshi bakunda no kubitwandikira bakavuga bati kubera iki muvuga amakosa gusa? Twe tuvuga amakosa kugira ngo akosorwe, kuko tuzi yuko igihugu ni kinini gifite itangazamakuru rinini, kandi iyo tangazamakuru ryose ryirwa rivuga ibyiza gusa. Urumva rero ntabwo abantu bose bazahora bavuga ibyiza gusa, byanze bikunze ibibi nabyo bigomba kuvugwa kugira ngo bikosorwe. Nubwo rero ngo twe twereka Leta amakosa aho yakosheje, tukereka opposition aho yakosheje, tukereka umunyarwanda uwo ari we wese aho yakosheje kugira ngo ahakosore. Leta rero iramutse ihakosoye, urumva ko n'ababandi bavuga ko bayirwanya, bamwe baba bavuga ko bashaka gukoresha intwaro, ahari ngira ngo nta nubwo babona aho binjirira yabashije kubikosora. Ubwo rero twebwe uburyo abantu bafatamo ko tuyirwanya babwitiranya n'aba irwanya kugira ngo bayikureho bafata ubutegetsi, twebwe ariko
ntabwo rwose turi ishyaka rya politike, ntabwo turi agatsiko k'abantu bashingiye ku karere runaka cyangwa ubwoko runaka, ku buryo wenda hagira umuntu turebera muri iyo shusho. Ikindi kigeretseho ni uko hari abantu ku giti cyabo usanga bashaka ko ibyo bibwira mu mutwe wabo uko batekereza ibintu ariko tugomba kubivuga, ntabwo ariko bimeze. Twebwe dukora analize ku bintu byiza cyangwa se bibi biba byabaye cyangwa se bivugwa ku gihugu cyacu, tukabikorera analize twifashishije abahanga batugira inama, twifashishije ibitekerezo byacu bwite, tukagerageza gusoma hanyuma tugasesengura. Hanyuma rero iyo usanze ibyo twasesenguye bitakunyuze, uca mu nzira y'ikinyabupfura ukatubwira uti aha ngaha mwabivuze gutya kandi nyine umva byagomba kugenda gutya. Naho iyo utangiye kudutuka birumvikana ntabwo twaguha ni segonda imwe kurubuga biza tubireba. Ubwo rero tukaba dusaba abanyarwanda batanga ibitekerezo, abanyarwanda batwandikira kuri email tuba twatanze, ko bagerageza mu by'ukuri kumva ibyo tuvuga hanyuma bakadukosora, hatabayemo ubuhubutsi n'imijinya itari ngombwa, kuko natwe ikiganiro tuba twakoze ntabwo ngira ngo mwumva inshuro nyinshi ko nta mujinya cyangwa uburakari cyangwa gutukana biba birimo. Ni nabyo twifuriza Abanyarwanda, twifuza ko twagira umuryango nyarwanda wubahana, ukemera ibitekerezo by'abandi, ko nabyo bishobora kugira uruhare mu iyubakwa ry'igihugu, ukemera ko uwo mutavuka hamwe mushobora kwicara mukaganira kandi ukumva ibitekerezo bye nawe akumva ibyawe, ukumva ko uwo mudahuje ubwoko mushobora kuganira ku kibazo runaka ntibitume mushyamirana. Nibyo tuba dushaka, nibyo tuba twigisha Abanyarwanda. Banyarwanda, Abanyarwandakazi, inshuti rero mwari muteze amatwi, turabashimiye. Twari mu kiganiro biza tubireba tugaceceka, ni ikiganiro gishishikariza Abanyarwanda kwamagana ikibi icyo ari cyo cyose, tutitaye ku muntu wagikoze, ugikorerwa cyangwa aho yagikoreye. Tubibutse ko niba washimye ikiganiro cyacu, tubibutse ko muba mukwiriye kugishishikariza ndetse mukagisangiza bagenzi banyu, kugira ngo mudufashe kubaka umuryango nyarwanda. Tubibutse kandi ko muduha ibitekerezo mukatwandikira kuri email mporanepo@gmail.com nkuko bisanzwe, hanyuma mukajya no ku rubuga rwacu shene ya YouTube ahagenewe ibitekerezo mukatwandikira nyine nkuko musanzwe mubikora. Ubundi kandi nanone tukabasaba gukora subscribe kugira ngo ibiganiro nitujya tumara kugikora uje gihita kikugeraho, wakumva ntacyo bikubangamiraho ugakanda no kuri iyo nzogera iba iri muri ekara, kugira ngo nikiza habeho agamenyetso kakubwira yuko ikiganiro cyahageze. Murakoze cyane, mwagize neza gukurikirana ikiganiro cyacu. Mwari kumwe na Jeanne Pomsene Mporamusanga, mugire amahoro.